Nkuko twababwiye ubu turi live mu karere ka Rubavu aho hari mugenzi wacu uri gukurikirana ibiri kuhabera ku murongo wa telefone turi kumwe na Imanirankunda Jean Paul. Jean Paul uranyumva? Ndakumva neza Fabiola. Jean Paul. Ndakumva neza Fabiola. Studio ndabumva neza. Nkuko mubibona abanga bana abanyarwanda ariyo yewe n'abakongomani baturutse mu gihugu cya Congo aho barimo kujyanwa aho bagiye gucumbikirwa cyangwa se mu nkambi bagiye gutuzwamo ariko icyo twababwira ni uko ahangaha muri kano kanya nkuko mubibona ni urufatanye na police nationale daso inzego zose z'umutekano kugira ngo barusheho kugenda bashaka cyangwa se baharanira ko nta muntu n'umwe ushobora kuba wenda yavamo akivanga n'abandi cyangwa se hatagira n'undi ubivangamo muri rusange. Alo Alo? Alo? Yego? Hano uko bimeze nk'uko mubibona ni impunzi cyangwa se ni abaturukanywe mu gihugu cya Congo by'umwihariko baherekejwe n'ingabo z'u Rwanda RDF harimo urwego rwa police nationale harimo daso muri rusange barashyigikiwe nk'uko mubona bafite matora harimo abavuga ikinyarwanda benshi ariko by'umwihariko nk'uko ubushize twari tuvuye kuri grande barriere aba ngaba bambukiye kuri petite barriere kuri grande barriere yalo ndabumva aba ngaba bambukiye kuri petite barriere yewe ikintu kirimo gitangaje nuko kuri petite barriere hari abari bafite ihene bivuze ngo bambukanye n'amatungo yabo muri rusange hanyuma bari kwambuka bari guturuka hehe bari kujyanwa he ese ahantu bateguye kuba bashyirwa ni hehe kugeza ubu ngubu nk'uko mubizi aba ngaba ni abaturutse mu bice bitandukanye bya Congo bambukiye ku mupaka wa petite barriere nk'uko nari maze kubibabwira ariko aho kujyanwa ahateguwe kuri ubu ngubu harimo kugenda hakira abantu bavuye muri Congo muri hano mu karere ka Rubavu ubundi ni mu murenge wa Rugerero aho ngaho niho babajyana muri rusange hanyuma ku bijyanye n'ubucucike ese nk'ibiri buteze icyorezo cya COVID-19 ubwiyongere Fabiola abakurikiye BTN TV murimo kubona uburyo uno muhanda wuzuye yego murabona uburyo wuzuye ariko muri rusange ku kijyanye n'ubucucike ubucucike bwo murabubona ko burahari yewe no kuvuga gahunda yo kwambara agapfukamunwa nk'uko ubibona harimo abatwambaye harimo abatatwambaye ariko nyine nk'uko situation ibije cyangwa se nk'uko aba ari ikiza gizanye ibintu ndakeka ko hari ibihabwa priorite cyangwa se hari ibihabwa imbaraga kuruta ibindi ariko buriya nk'uko mubizi ubuyobozi buba bufite uburyo ki bwagiye gutegura gahunda kugira ngo habeho kwasira cyangwa se gushyigikira no gusigasira ubuzima bwa muntu ariko icyo mbona ni uko kuri ubu ngubu ikigize ikirajwe ishinga cyane cyangwa se icyo bitayeho cyane ni ukugira ngo babanze bakize ubuzima bw'abanyarwanda bw'abanyekongo muri rusange kugira ngo hataza kugira umuntu wagirwaho n'ingaruka zo kuba yarukirwa cyangwa se zo kuba yahitanwa n'uno mutingito ndetse n'amazuku ashobora kuza gusohokera hariya mu mujyi wa Goma hanyuma ikindi kibazo ya mitingito ya hato na hato hari iri kumvikana muri aya masaha kugeza ubu ngubu ni udusekuse dutoya ariko urumva ko nk'uko biba byatangajwe bikanatangirwa imburo hakiri kare ikihari gusa ni umunaniro kubera urugendo tumaze gukora tuva kuri petite barriere
kugira ngo tugere ahantu hazwi nko kuri college inyemera mihigo aho twari tuherekeje cyangwa twari turi kumwe n'impunzi z'abakongomani zivuye muri Congo zizanwa ahangaha kuri college inyemera mihigo nk'uko mukomeje kumva n'amamikrofone agenda bivuga asobanura abaturage ko hano ariho bakiriye impunzi ziturutse muri Congo. Urabona bameze bate? Ibyishimo ni byose cyangwa baracyafite ikibazo baracyahungabanya bavuga ati naha wabona bitigeze? Fabiola, ubu tuvugana mumaze kunyakira hacyeho nk'amasegonda nka 20 yonyine hakubise umutingito munini ku buryo naho nanjye mpagaze muri kano kanya amaguru niyahita atenguka n'ikigarura nk'uko nk'uko ubona ko turi mu kibaya gisa nk'aho ari ahantu hitaruye hano biba bigaragara ko byibuze nta kintu gihari gishobora kuba cyateza inkambi nta bindi bibazo bishobora kuba byahaba ariko muri rusange ukurikije isura umuko warubimbajije baragaragaza umunaniro kubera ko nabo bamaze gukora urugendo runini kandi kandi nanone ntabwo umuntu yakwirengagiza ko n'inzara ubu ngubu yatangiye kuza mu bantu barashonje gusonza nk'uko murimo kugenda mubibona wenda inyuma yanjye bagiye bafata imiryango ku miryango barimo kugenda bishakira aho bagenda banyura cyangwa se aho bagenda bicara bigaragara ko mu masaha y'umugoroba niba baba bamaze kubaha wenda amashitingi yo kuza kubamba kugira ngo wenda imvura nigwa bataza kubasha kuba banyagirwa biragaragara ko buri muryango uraba ufite aho uri ni nka kwa kuntu umuntu agenda akitoranyiriza ikibanza nabo batangiye kugenda bitoranyiriza ibibanza Fabiola. Hanyuma tugarutse ku kibazo cy'imitingito twigeze kumva hari ahantu hagiye hasenyuka nka Croix-de-Sud ko bimeze bite ese ko hasenyutse cyangwa ni amakuru abadahagazwe? Igihari ni uko mu makuru yacu ataha n'ubundi turaza kuganira n'umuyobozi wa la Croix-de-Sud kugira ngo tubamare impungenge by'umwihariko murabizi ko BTN bihababereye abakurikira televiziyo la Croix-de-Sud kuri ubu ngubu irimo gukora imiryango irafunguye serivisi zose ziratangwa ahubwo agapande kasenyutse ni agapande ko ku ruhande rwo haruguru ku bantu bahazi aho inkingi imwe yo hejuru yaremerewe igahanuka ariko ntabwo ari inzu yaguye muri rusange nta n'ahantu bihuriye n'ibati ni hamwe nko ku maesikariye abazi ubu ngubu amategeko yo kubaka amataje ni uko umuntu asiga n'ahantu haba afite ubumuga umuntu rero yagereranya n'uko ari aho ngaho byibuze abantu bafite ubumuga muri rusange hasenyutse ariko nta byacitse yaho nk'uko bari buze no gukomeza kugenda babibona yewe ibikorwa birimo gukorwa byakomeje ubuvuzi burimo gutangwa binavuze ko ahafunze kuri ubu ngubu nk'uko wenda abantu bashobora kubyitiranya ahafunzwe nahazwi nko kwa Kanimba murabizi ko aho ngaho niho hari uriya muhora cyangwa se aho kino gishyitsi cyagiye gisatagura ni bugufi yaho urumva ko rero hari muri risque bivuze ko byashoboraga kuza kongera gukubita nk'uko birimo gukubita nonaha wenda ntabwo turasubirayo ngo turebe uko byagenze ariko hari muri risque yuko wenda naho hashobora kuza kugira ikibazo ariko naho kwa Kanimba ntabwo ari uko hasenyutse nta kibazo gihari ahasenyutse ni ruguru yaho kuba bahafunze ni ukugira ngo hataza kugira umurwayi wagiriramo ikibazo dore ko ari mu nzira y'uno mutingito muri rusange nk'uko mwakomeje kugenda mubibona ko uno mutingito ufite inzira urimo kurema kandi bitanabusanya cyane n'uriya mu guverineri wo muri Congo biragaragara ko n'ubundi uno mutingito urimo kuyobora ushaka ikiyaga cya Kivu mukurikije wenda amafoto arimo kugenda abageraho ugeze kuri rompwe hariya hari akantuza ka Koje Bank ikirango cya Koje Bank kiriya kirangantego cyaho biragaragara ko cyatwanyutse ariko bikikije iriya beto iba yubatse biriya ziriya sinye ziranga uturere muri rusange yes, bigaragara ko rero karame ndakumva ntibigaragara ko n'ubundi birimo gusa turabyerekeza ku kiyaga cya Kivu ariko uko nabibonye nuko mukanya tubacana bano bene wacu b'abanyekongo baje mu Rwanda nuko abashinwa uriya kiriya gipande bagifunze dore ko amazi yari yahaturikiye ariko batangiye kugerageza gushaka uburyo kibahasana kubera ko umuhanda wakomeje kugenda wika yego
uko bwije nuko bukeye umuhanda urimo kugenda bigaragara ko urimo kugenda uteberamo hasi mu butaka. Yes, ndumva ayari yo makuru yarari mu karere ka Rubavu. Reka tubabwiye ngo mukomeze mwitwararike kugira ngo namwe mutaza kujyana hari risk nyinshi zishobora gutuma hari ibyago bibagwira bitewe n'iruka rya nyiragongo rigifite n'ibisigisigi. Fabiola nakubwira ko rwose natwe turimo kugerageza kwitwararika urabiza amagara araseseka ntayorwa ariko nkurikije no mutingito wa nonaha uko ukubise birashoboka ko mu kandi kanya mu isaha yacu ikurikira dushobora kuza kubageza abandi makuru kuko ndahamya ko ushobora guba ufite ikintu twahumure. Murakoze cyane. Mu bihe bitandukanye hirya no hino mu gihugu hari kumvikana imitingito ya hato na hato harimo n'ishobora kwangiza nk'uko bitangazwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro peteroli na gaze RMB. Abaturarwanda barasabwa ibi bikurikira: gukurikira amakuru no kumva inama bahabwa n'inzego zibishinzwe kugira ngo bamenye uko bakwiye kwitwara, gusuzuma ko inzu umuntu atuyemo imeze neza idafite imisate yatuma inkuta, ibiti n'ibindi bigwira uyirimo, kwimuka mu nzu yangiritse cyane, kwirinda kujya ahantu hasadutse nko mu mihanda no ku butaka bwatsutse, gutema ibiti bishaje byegereye inzu kugira ngo hirindwe ko byayigwira. Igihe habaye umutingito ukomeye, kurikiza amabwiriza yatanzwe n'ababishinzwe wirinda ibihuha. Igihe wegereye umuryango, ihutire gusohoka. Igihe uri mu nzu, ihishe munsi y'ameza cyangwa ikindi kintu gikomeye, ntusohoke. Igihe uri muri asanseri cyangwa bya byuma bizamura bikanamanura abantu mu miturirwa, vamo byihuse. Fasha abafite intege nke kugera ahatekanye, hategereye ikintu gishobora kugwa nk'ibiti, ibikuta by'inzu n'ibindi. Niba utwaye imodoka, hagarara hatari bishobora kukugwira, kandi wirinde guhagarara ku iteme cyangwa ku biraro. Kuraho ibintu byose bishobora guteza inkongi y'umuriro, cyane cyane umuriro w'amashanyarazi. Ni ubutumwa bwa Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi, MINEM.